Ari he? Yarancitse ariko sha ugende wowe, amafaranga yanjye ntabwo wayameza, uzayampa. Umbase Habaye iki? Yaranyishe, ntabwo araza. Mbese nyine ndi kukurebera. Ujye undebera ruguru kataza nkubwire. Mbwira. Yaranyishe we. Inde? Yaranyishe akagenda ubusa. Inde? Ariko yaguteye ubwoba. Dore garamabuze izi ngiyi uzi zidankubise, imwe bita velocirikire. Ayigukubise he? Ayigukubise? Nkubise mu kazinda. Ceceka, nagaje yewe ate wagaje. Iwacu bameze neza, nta kibazo. Ah, papa, papa, papa. Iminsi koko iranzira dutanyije ra. Gute se? Nose reba, nagize ntyamba nigiriye i Kigali, ntawe ngiriye ngo ndagarutse, nsanga ari mugabo wawe ngo ni papa Gatama, nawe yarakujyanye. None amakuru ye? Amakuru ni meza, sibyo ko nyine ubusinzi inzoga zaramwishe. Nyine nawe uramuzi, uramuyobewe se? Nose ubwo wamuretse ukaza twibana? Oya, umugabo wanjye ndamukunda, ntabwo namusiga. Uramukunda atabasha no kuvuza umwana yarwaye? Si ubundi wazamuretse ukaza tukibana? Oya, ndamukunda nubwo nyine inzoga zamwishe. Ehe, none se ugira ngo kuba mufite nibwo ibibazo byakemuka, ahubwo ko umuntu asenga n'Imana Oya. ikabimufashamo? Ibibazo bitagira amafaranga ntacyo biba bimaze, n'ubundi n'ibyo kukwinjira umutwe ugasanga uhora urwaye, ibibazo byiyongera. Ariko ubaye uje ukaza ukibana nanjye, reba amafaranga ndayafite, ndakeye, ndava i Kigali. Ubu se papa Gatama yagura umwenda usa gutya? Magata. Yewe. Ndari hejera. Magata. Ndumiwe. Mba nicara wenda yaraye ko kunyara naza nsanga aha. Numve. Twebwe n'urugo rwacu ntacyo dutwaye, mbiha Imana yonyine gusa ikaba ariyo ibikora, nkaho ubundi ibibazo byo ntibyabura, ariko Imana, iyo usenze Imana byose biba N'ubukene bubugarije. Ubukene bwo nta ubukene se, ubukene se hari aho butari? Gata, reka nahe n'ibyo byari binzanye. Ni iki kandi? Iga cyore. Ngwino hano mundebera. Basi buriya wa mugani buriya. Niko se uvuye he wambaye imyenda imeze gutya? Gatama wa Kicucu, ntabwo uri kumva ko Uvuye he wambaye imyenda imeze uko koko, Mana yanjye? Gatama. Njye narumiwe none se. Ese wabaye iki? Mama Gata. Uvuye he wambaye imyenda imeze uko nguko? Umva se, yewe ndi muzima, ndi muzima. Ahubwo se ndakubaza ikibazo kimwe. Njyewe iyo wumva natungutse hariya mu bikingi by'amarembo y'iwanjye, birumvikana. Nkatunguka ukanyumva neza n'amatwi yawe yose, warangiza ntuze ngo urebe umugabo wawe aho ari kugenda atunguka nk'umutware mu rugo, wumva nta soni na zike ufite. Twanuze iby'imyenda nakubwiye ngo ntago bikureba. Iyi ni iy'abasitari, ntago nzongera kwambara isekuru, ntago nzongera kwambara isekuru, habe no hehe no kwambara isekuru. Papa Gatama nabirahiriye ngewe ntago nzongera rwose, ibyo ntago nzabyongera. Birumvikana? Niwe washatse mada. Ndakubaza, Ewe. ndakubaza ibyo bintu nkubwiye wabyumvise cyangwa ntabwo wabyumvise? Ngaho. Nembagara, managura hano. Nagura we. Managura. Toka. Reba ukuntu wigize. Ureba ukuntu wigize. Ariko rero ndabona ndimo mvuga gutyo, njye nta nubwo rwose nanyweye, ndi muzima. Umva, nushaka wumve n'umuhumuro wanjye ni mwiza rwose, nta kibazo na kimwe mfite. Yego di. Gusa Gatama, Gatama we, we Gatama, wogatamira ibuye. Gatama ubu kiraryamye, ubu kiraryamye cyangwa cyagiye hariya inyuma haha nijya gutera ibinyugunyugusha, niho kiri. Reka njye kukireba. Ngaho. Sundi ubwo kumureba njye ndi muzima. Atangwira we. Njye ndi muzima ntabwo nasize rwose, nuko nta gacupa nasomyeho rimwe mpuye na ya nyana y'imbwa ngo nimetse. Nta wundi rwose. Ariko ntabwo nzongera kuka. Gusa nyine nta kintu bitwaye. Gatama, Imana yabikoze. Reka murebe hano inyuma ni hari. Ampaye nka Rwemera, none se kuri kwayura umugore nta kintu yagupangiye? Wa mugabo we, ni urugamba rukomeye cyane. Gute se kandi? Yaba we, ngubu umugongo nsanga ndumva nanameze nabi cyane. Dore ubu ngubu mperuka rya cupa twanywera ku kabari na rya rindazi twariye. Mperuka ya nzoga twanyweye ejo na rya rindazi, ubu meze nabi rwose ndashonje. Umugore wawe ntiyatetse se? Narangeze mu rugo nimugoroba igihe twatandukanaga, nsanga madamu yari atetse imyumbati kandi numvaga ntarya ibintu bikomeye. Ubu watanze posho. Naburaye mperuka inzoga twanyweye ejo n'aka karindazi twariye. Narangeze mu rugo nsanga mama Gatama yatetse imyumbati kandi numvaga nshaka ibintu byoroshye. Uba watanze posho? Posho mba nayitanze nta kibazo rwose. Ubwo rero umugore wawe niba yagutekeye imyumbati azi ko utayirya, urumva adafite ikibazo. Gahunda mwica kubita ingegera. Oya? Wapi? None niba utanga iposho akagutekera imyumbati azi ko utayirya, nafite ikibazo. Nafite ikibazo mu mutwe ngo mukubite nushaka umumena umutwe. Oya pe. Imara yariyo nama nzima. Umugore wanjye ntabwo namukubita. Buriya reka nkubwire Mitsi, uriya mugore namuzanye mukunda, yaravuze ko agiye kumva. Ninde wakuzanye hano? N'uyu nguyu yari yambwiye. Ndavuze ngo iwawe. Uyu yambwiye. Genda, genda nawe usobanura nyine, genda.